Mwiriwe muraho n'abo tudaherukana bose, reka mbifurize kwihangana. Nitwa Kayihura Vedaste, mvuka kandi ntuye mu murenge wa Gashonga, ubu hitwa mu kagari ka Kacyuma, ariko kera hitwaga muri segiteri ya Rukunguri. Kaba amahano yaguriye iki gihugu, jenoside yakorewe abatutsi yansanze i Rukunguri, nyihungira imibirizi, nyisoreza i Nyarushishi. Ntarajya ku buhamya bw'inzira y'umusaraba, kera ndi kumwe na papa na mama bajyaga batubwira ukuntu muri 59 bakubiswe, bagatwikirwa amazu, bakaribwa amatungo. Turi abana tukabara tutari ko ibyo birashoboka. Umuntu akaza akagutwikira inzu, akakurira inka, mukabikunda mukabyemera. Papa akatubwira ngo bana mujye mutuza, ibingibi bizagaruke ntakiriho. Tukumva ko bidashoboka, ariko byarashobotse ndetse birenze. Ubu nanjye nicaranye n'abana mu rugo nkababwira jenoside yakorewe abatutsi, ukuntu abantu bicwaga batagira ubatabara, bicwa n'abaturanyi, nanjye barambaza ngo mukabyemera. Nanjye nkababwira ngo twarabyemeye kuko byabaye, ariko Imana y'u Rwanda ntizatumye byongera kubaho. Jenoside yakorewe abatutsi yewe ndayivuga nyiturutse ku itariki ya 1 z'ukwezi kwa 10 muri 1990, aho ingabo za FPR Inkotanyi zatangizaga urugamba rwo kubohora igihugu. Natwe niho inzira y'umusaraba twayibonye, turatotezwa. Bamwe muri twe barafungwa bazira, bitwa ko ari ibyitso by'inkotanyi, ntibanavugaga inkotanyi ko turi ibyitso by'inyenzi. Byo gufungwa bivuyeho, dutangira kujya duterwa n'udutsiko tw'amabandi, ariko agatera ubwoko bumwe bw'abatutsi, bakibwa, bagatemagurwa. Ibyo ngibyo byose ari ibyateguraga cyangwa se ari igeragezwa rya jenoside. Ku itariki ya 6 ishyiriye 7 kwezi kwa 4 1994, ku isaha ya saa 11 z'umugoroba, ikirere cy'u Rwanda mbere aho twari dutuye cyangwa aho twari duherereye cyahindutse umutuku. Buri muntu wese akajya yibaza ni iki kibaye, iki kirere kiretse gutya, kiretse umutuku, ko atari ku izuba risanzwe rirenga, bimeze bite? Mu ijoro hafi nko mu masaa 2:30 saa 3 nibwo twumvise ko indege y'uwari umukuru w'igihugu Habyarimana iguye. Kuko twabonaga byinshi byabanjirije iryo ry'iyo ndege, abantu bafungwa bitwa ko ari ibyitso, abantu baterwa n'udutsiko tw'amabandi akibasira ubwoko bumwe, ndetse no gutotezwa ku mugaragaro, abantu babwirwa ko bazicwa. Intambara
yashojwe n'inkotanyi idahagaze ko abatutsi bose bazashira zikazagera mu gihugu cyangwa zigafata igihugu nta mututsi zihasanga. Twatangiye kugira ubwoba turavuga tuti none ubwo ikinani gipfuye turashize. Iryo joro ryarakeye tugize ngo dusohoke tujye hanze tujye kumva amakuru akomeze hanze, bashyiraho amategeko avuga ko bitemewe ko hari umuntu usohoka mu rugo rwe, ko bibujijwe ko abantu barenze umwe bahagarara ahantu hamwe. Tangira kuvuga ngo twiyegeranye tuvuga tuti ibyacu birarangiye. Nabwiye bamwe muri bagenzi banjye twakundaga kuba turi kumwe, turavuga tuti reka twambuke tugire imibirizi kuri paruwase turiho ko hameze. Twavuga ko tuza kuri paruwase tudatekereza ko tugiye kuhahungira, nuko twari kumwe hari abakoraga hano ku kigo cy'ishuri ryisumbuye kuri apemi, ubu ni kuri eto ya none, kugira ngo bajye kureba ko hari udufaranga bahabona twabafasha kugira ngo n'uwashaka aho ahungira azagenda afite impamvu. Twaje turi abantu batatu, tugeze hariya ku kivumu kiri imbere yo kuri paruwase tuhasanga nyakwigendera Padiri Yozefu Boneza, tuhasanga Padiri Kabera Nyasi, tuhasanga na Musenyeri Dieudonné Cyogera Frateri. Duhagararana nk'iminota igeze nko kuri 15, ubwo hakurya ku Munyene ko amazu ari gushya, hakurya aho duturutse niko inzu ziri gushya, niko interahamwe ziri kugenda zirukanka mu muhanda zibyina zivuga ko abatutsi gashobotse. Padiri mukuru yaratubwiye ngo ubu se muri kujya he? Tumubwira ko tuje kuri paruwase, abo basore twari kumwe bahakoraga ko hari utuntu bagiye kureba aho bakorera. Padiri aratubwira ati mwebwe ntimusubire iwanyu, uriya muriro, iriya nkongi y'umuriro irakurikirwa no kwicwa. Twagiye mu gikari kuri apemi, ibyo barebaga barabireba, turagaruka. Tugeze aho abapadiri bahagaze turababwira tuti reka dusubire muhira, kuko n'ubundi twasize abantu, twasize ibintu, turiho ko twabazana n'amatungo n'ibikunda tuyambukane tuyazane hano. Padiri aratubuza, ariko nyine ni ya matwi arimo urufata ajya yumva. Turavuga tuti none reka tugire hariya ku ngoro, hari akantu tugiye kugurayo. Tumanuka nk'abaje hano ku ngoro, tugeze hano ku itiyo ry'abagenzi tumanuka hepfo tukata mu rutoki rwo kwa Padiri dusubira mu rugo. Twageze mu rugo, abari abategetsi b'icyo gihe bitwaga ba konseye, dusanga bafashe abantu bose babajyanye. Hari ahantu iwacu dukunda kuhita kuri centre ku Mukaba, niho babaruzi. Batangira kudukoresha inama bavuga ngo ni inama y'umutekano, niduhumure ntacyo turi buze kuba. Haza guhagurukamo abagabo bageze kuri 3, baravuga bati ntacyo bari bube, n'inka zabo bamaze kuzicikana bazigejeje kwa Padiri gute? Abantu bose bize bazi ubwenge, abantu benshi bafite ku mafaranga bamaze kugenda, none abo ngaba baje muri iyi nama baraducika bajya hehe? Ku itegeko ryatanzwe ko umututsi wese aho ari, nubwo yaba ari n'inda yonka, igomba kuvamo. Twaravuze tuti ntitubuze kwikura aha. Tuvugana na bagenzi banjye twari twavanye imibirizi n'abantu, maze rero buri muntu wese uri aha ngaha ashake ukuntu yikura aha ngaha ntawe ujyanye n'undi,
byenda abo baza gufata ataragenda, ubwo niko bizaba bimeze. Twagiye umwe ku wundi, ariko tuza kugira ahandi tuza kuza guhurira. Twaraye mu gihuru, tumaze kurara muri icyo gihuru ku isaha nk'iyi ngiyi, twagiye gushaka bagenzi bacu. Umuntu twahuye bwa nyuma tutongeye kubonana ni nyakwigendera Mugemagambo Wenceslas, wari umuturanyi. Indayambaje Nikora, wari agoronome, n'uwitwa Niyibizi Charles. Tugira ikipe igeze ku bantu 7. Turavuga tuti ubwo ijoro rigeze aha, reka tumanuke gatoya twongere tugere kuri centre ya Mukaba tumenye amakuru aharaye, niyo aduha icyo turara dukora, icyo dukora muri iri joro. Twaramanutse tugeze hepfo gato kuri iyo centre, dusanga nta muntu uhari. Turibaza ko aba bantu bararaga bahiga bagiye kuri iyi saha. Turakomeza turazamuka, dusa n'abagana kuri ikigo cy'amashuri abanza cya Mukimbagiro. Tugeze ku rugo rw'umugabo witwa Eugene, dusanga ku kigo cy'amashuri hari abantu baruta abangaba bari ahangaha, bahurujwe. Bamwe baturutse epfo mu murenge wa Gitamba ahitwa Kamukobe, bayobowe n'umugabo witwa Kayibanda Narcisse, yari umusirikare w'umugabo zo kwa Habyarimana, ariko aza koherezwa adasezereye mu gisirikare, agiye gutoza abicanyi bo muri ako gace ka segiteri Kimbagiro na Rukunguri. Hazamutse abandi baturutse yenda abantu bazi cyane aka gace ka Rukunguri na Gashonga na Kimbagiro, abantu baturutse ahantu hitwa mu Nyabyunyu. Heno abantu bari batuye mu manegeka, barabimuye ntibakihari. Bari bayobowe n'uwitwa Nazizi Lazaro, bamwimbaga amazina ariko izina ryo yitwaga Sebyinshi Lazaro. Bahura n'abo ngabo barahawe ku mashuri ku Mukimbagiro n'abaturutse iwacu, batangira gukora imyitozo. Bakora imyitozo y'ukuntu bari buzamuke bagatera, ukuntu baza bavuza akamo kugira ngo batere ubwoba basanga hafi aho ngaho, ukuntu bahera ku musaza ndabona Matayo bavuga ngo turabanza dutwike iriya nzu ntibarayitaga n'izo ngo ni kiliziya yubatswe n'inkotanyi. Noneho mbere y'uko bazamuka haza kuzamuka ikipe igizwe n'abantu bageze kuri 6. Duhura dusanze aho batuba tutari ku biriya turi kumva kamo kavuga hariya ari nk'imyiyereko bimeze bite, kandi tukabona hirya ku Musumba kwa Bahitimana Nikora tubona hari icyezezi cy'umuriro. Biriya bintu ni ibiki byabaye? Bari konsera tubwira ngo ariko ikibazo mufite ni ikihe ko mubona bari ari abana b'inkuba bari gukina, inzu ziri gushya, abantu bari mu myitozo, ngo ni abana b'inkuba bari gukina. Twarazamutse tugeze badusubije inyuma, twe twari tuzamutse ku bushake. Turazamuka tugeze hafi yo ku Mukaba, cya gitero cyari kiri gutegurirwa aho ku mashuri kiba kirazamutse kidukurikiye. Subiye inyuma gato, mu nama yari yakozwe ku manywa, twari twatanze, baravugaga bati kugira ngo tuze kumenya natagira undi muntu uturuka ahandi akatwinjiramo, reka duhane ibimenyetso tuzajya dukoresha mu buryo bw'amagambo. Iyo sinye twayigishwaga na bamwe mu bateguye ibyo bitero, ahubwo bari kuza kutuneka bamenye uko turi buze kuba twitwaye. Baravuga bati abantu bari ku irondo
riturutse hano ku mashuri, iriturutse haruguru iwacu aho twari dutuye bahitaga mu Basinga, n'iriturutse mu Basinga kari agace karimo abatutsi benshi, none abaturutse ku mashuri bakaba barimo abadutera. Baravuga bataturutse mu Basinga mujye muvuga niduhurira ngo muvuge ngo a, ukoresha inyuguti ya a. Twebwe duturutse ku mashuri tuzajya dukoresha inyuguti ya b. Noneho bamanutse baje badusanga baje kutwataka, turavuga tuti dukoresha inyuguti twavuganye, turavuga tuti a, tugira ngo bene bacu baradusubiza ngo b, noneho bo baratubwira ngo baradusubiza ngo avance. B twakoresheje bagombaga gukoresha bayikuyeho, ngo avance. Twongeye gusubiramo ngo a, barasubiza ngo atake. Ayo magambo ko ari abiri atwereka ko ibintu byahindutse. Ubwo batwirutseho turiruka dukwira imishwaro, dutuma umuhanda tujya mu bihuru, bakomeza bazamuka bajya gutwika kwa ya nzu yo kwa Ndabona nyine bitaga ngo ni inzu yubatswe n'inkotanyi ngo ni kiliziya, barayitwika irashya. Bukeye mu gitondo tuzinduka kureba ko umusaza Ndabona atayihiriyemo, tugira amahirwe tumubona aturutse mu gihuru azamuka akenyeye agasume, nta kindi kintu yari afite. Tukivugana gutya, ubwo cya gitero cyari giteye nijoro kiza muri ayo masaha nko mu masaha 3. Tukibonye turiruka. Uwo musaza Ndabona yari umusaza ukuze, yari afite nk'imyaka igize muri za 70 irengaho gutyo, ananirwa kwirukanka, bahita bamucira aho ngaho ku mbuga ye. Niho twavuze tuti ubwo bishe umuntu tubibona, reka dushake ubuhungiro. Twazamutse rero tuza hano Imibirizi. Kuva hari iwacu uza hano kuri paruwase ugenda neza witonze ni iminota 30, ariko kugira ngo ugere hano kuri paruwase twamaze iminsi 2 n'amajoro 2 twabuze amayira. Ndabyibuka nageze hano kuri paruwase ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa 4, navuye mu rugo ku itariki ya 9. Mwumve n'ahantu ukoresha iminota 30 ugenda witonze, uhakoresha iyo minsi yose kugira ngo ubone kugera kuri paruwase. Tugeze kuri paruwase nahasanze abandi batutsi bahahungiye benshi cyane. Bandikaga mu gitabo cya registre, ku buryo niyo twibuka ahangaha cyangwa tuvuga abantu bagwara Imibirizi, njye nemeza ko ari uburyo bwo kugereranya, kuko twaretse kwandika tumaze kuhagera turi abantu barenga 12,000, kandi muri ibyo 12,000 tuhava tujya Nyarushishi havuye bisi zitarenze 3 zuzuye. Ufate 12,000, ufate bisi 3 z'abantu bahavanywe, abandi ntabishwe, kubera ko twari dukikijwe n'iri shyamba, n'aya mashyamba. Harabicwaga ntibaboneke, bakaribwa n'inyamaswa, bakaribwa n'imbwa, ku buryo abashyinguwe n'abo tutabonye ari benshi. Tugeze ahangaha ku itariki ya 13, ibitero ntibyakubagaho, nta saha y'ubusa, nta kwicara ngo umuntu abe yanaruhuka, nta kuryama. Mbese isaha iyo ari yo yose twabaga turi mu ntambara,
baturwanisha amabuye, baturasa, badutema, badutera amacumu, mbese icyitwa intwaro yose ishobora kwica umuntu niko yari yerekejweho n'imibirizi. ubwo buzima twabubayemo gutyo. Ku itariki ya 16 ndabyibuka haje igitero giturutse hano ku ngoro kiyobowe n'uyu mugabo ku manywa umutangabuhamya Vestine yigeze avuga, waje ngo aje kubasura ku bitaro ngo bazanira ibishyimbo n'umuceri amagarama 100 ngo aravuga ngo ni muhirige n'ubundi ni amasaha turi kubara. Witwa Ngangura Shitani, bayimba Shitani. Kiwe n'umugabo witwa Gaudiyoza wari umucuruzi hano ku ngoro. Kiwe n'umugabo wari umusirikare witaga Jean Baptiste bamuhimbaga imitwe 2 hano hakurya i Muhanga, n'abandi benshi. Turwanira ahangaha muri aya marembo ya Marirene, batera grenade 3, 2 zirapfuba, imwe iraturika ikomeretsa umwana wo kwa Karoli rwa Mukwaya. Ibyo bikomere biza kumuviramo urupfu. Twirukanka kuri uwo musirikare ndetse turanamufata. Padiri Joseph aravuga ngo muramenye ntimwisige amaraso, nimumurekure agende. Aragenda. Ku itariki ya 14 igitero kiragaruka, turarwana. Twarwaniye hariya hepfo ku kibuga cy'abahungu. Icyo gihe twasohoye inka, tubona inka zigiye kwicwa n'inzara, tuzijyana hariya hepfo ku kibuga cy'abahungu zirarisha. Interahamwe zari hakurya ku Munyinya, zari Rukunguye, zibonye inka ziri ku musozi baza baje kunyaga izo nka no kwica bari baziragiye. Inka turazishorera tuzisubiza mu kigo, ziba zigeze hera ku kibuga. Dutera amabuye nabo bakadutera andi. Tubwira abajandarume bitwaga, twari twareje ngo baje kurinda umutekano w'impunzi. Turavuga tutari ko mwadutabaye, bariya abantu ko mubona bafite imbunda, bafite amacumu, bafite imipanga, bafite amahiri, bafite grenade, mwatubariye mukarasa hariya hantu tukareba ko basubirayo. Umujandarume aratubwira ngo aho kugira ngo ndase muri bariya abantu nahindukiza imbunda nkarasa muri mwebwe turi kumwe. Twararwanye. Uwo mugabo navuze yitwa Kayibanda wari umusirikare wari woherejwe gutoza izo nterahamwe, asa twarwanaga twebwe turi hejuru y'izamu ryo ku bahungu, kuko twaba turi hariya ku mazu y'ababikira, nabo bari nka hano kuri aya mahema. Bigaragara ko twebwe twasaga n'abari hejuru yabo bukeya. Noneho wa wundi Kayibanda wari umusirikare abasiga nk'uko bariho aba bana bari aha, azamuka gutya ku ruhande. Ageze hafi yo kuri kiriya cyumba cy'ishuri atera grenade hano, yita yica Dominiko yari umucuruzi hano ku ngoro. Aho ngaho hakomereka abantu benshi cyane, benshi bishoboka, ku buryo natwe ubwacu twaswe ducitse intege tuvuga tuti nta kurwana n'imbunda, nta kurwana n'amagrenade, reka duhebere urwaje batwice. Amahirwe yaje kuba ko abo bajandarume barababegereye, barabasanga, barababwira ngo nimurorere, hari igitero kiri gutegurwa gikomeye, muzagaruke
cyangwa mugende mujye kuganira na ba ndetse arababwira umunsi icyo gitero kizaza hano. Basubiye inyuma buke bakata munsi y'ishyamba bajya ku ngoro kwa banditse. Izo nkomere zakomeretse uwo munsi muri icyo gitero inyinshi zarapfuye mu minsi ikurikiyeho kuko nta buvuzi twari dufite. Abarokotse icyo gitero cy'uwo munsi bakomerekejwe nacyo harokotse barwo. Ku itariki ya 14 nyine ibitero byabaye nkaho bigabanutse buke, hakajya haza nk'ibitero shuma tukarwana nabyo bigasubirayo, ariko bari gutegura igitero simusiga cyo ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa 4. Ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa 4 tubyutse, ndabyita kubyuka kuko ntitwaryamaga twararaga twicaye, ariko bukeye mbese mu gitondo ibitero byatangiye mu ma saa 3. Ibitero bimwe bituruka muri iki gice cy'ingoro, ibindi bituruka mu gice cya Munyinya hano, ibindi bituruka mu gice cya Rukunguri hano, ibindi bituruka mu gice cya Gitambi ariyo yari kimbagiriye icyo gihe. Nuvuga ngo dusigara hagati, nuvuga ngo ntibashoboraga kumenya aho urwana utera amabuye. Wateraga amabuye hano abaturutse muri ku Munyinya hano, abaturutse hano ku ngoro bakabinjiramo bagatemagura. Ubatera abaturutse Rukunguri, abaturutse muri Kimbagiro za Gitambi hariya bakinjiramo bagatemagura. Ariko uwo batemaga cyangwa batemaga baragwaga, abasigaye bagasigara barwana kuko nta wundi mukiro wari uhari, ntaho guhungira hahari hahari. Abadamu twari turi kumwe n'abakobwa abari bagifite agatege, ibitenge bari bafite byamazwe no kwiyoberamo amabuye, bazana bamena hariya kugira ngo abatera amabuye nabo bajye babona aho bayakura hafi. Twararwanye bigeze nko mu masaa 5 n'igice, igitero gisubira inyuma. Mbese ibintu turavuga tuti byibura hari ubwo twaba tugiye guhumeka. Naho bagiye kubitegura uburyo bwo kuza kugaruka butandukanye n'ubwo bari bajemo kare, ndetse bagiye n'ingufu ziza kubafasha z'ubutegetsi bwabo bwa gisivile n'ubwa gisirikare. Basubiye inyuma bajya ku ngoro. Bageze ku ngoro bigeze nko mu masaha ya nko mu masaa 9 cyangwa saa 8 n'igice. N'icyo gihe nta n'uwamenyaga amasaha, wabonaga umunsi ukeye, wabona wije ukavuga ngo uraramye. Ariko hari nko mu masaa 8 n'igice, saa 9 habanza kuza imodoka pick-up ebyiri, imwe irimo abajandarume benshi buzuye n'intwaro, indi irimo abasirikare ziyobowe n'uwari sous-préfet icyo gihe witwaga Munyengabe Theodore. Yari atwawe n'uwari umushoferi w'ibitaro bya Mibirizi icyo gihe witwaga Piyo Imuhari cyangwa se hehe ni nkaho ngaho. Basanze duhagaze ku itiyo nako hariya imbere y'ishusho ya Bikira Mariya, imodoka ari niho bazagaritse na Padiri Nyasi Kabera turi kumwe. Padiri Nyasi arababwira ati ariko se ko nyaboreka yakuba sous-préfet, mwereke ikintu mwakora mugatabariza impunzi ko ahangaha zahashiriye zahiciwe, dore imirambo ko yandagaye hano mu kibuga, reba n'abatapfuye babuze gitabara. Uwo sous-préfet agiye kumubwira ngo ndakubwiye ngo nawe ubwawe nzi ko hoza utera amabuye mu bandi,
subira mu kigo, ibindi by'impunzi tugiye kubyikemura nta mpunzi igipfuye. Twasubiye mu kigo twibwira ko tugiye gukira, naho uwari uje wavuga ngo agiye kudukiza niwe wari ugiye kutumara. Abatarashoboye gusubira mu kigo biciwe hanze y'ikigo. Twe twasubiye mu kigo, sinye yakoresheje barashije hejuru, bamaze kurasa hejuru urugi rwa porutaye hariya ku rupangu rwo kwa padiri bararumennye, binjira mu kigo twese tumeze nk'uko nguko. Umuntu wese ushoboye kwica, ufite igikoresho cyo kwica yazanye, yica uko abyumva, uko nuko abishaka. B'abasirikare bamwe buriye ibiti hariya ku rugo rwo kuri paruwase, hari ibiti byinshi, hari ibiti by'amasipurensi, hari ibiti bya avoka, bakajya barasa imbere mu kigo bari mu biti. Uwo munsi baratwishe, kugeza ubwo nabo ubwabo bumvishe ko nta muntu usigaye aho ngaho. Barangije basohora inka, bakingura urugi rw'aho inka zari ziri, baragenda. Abasigaye bajya gusahura hano ku babikira. Muri iryo joro umuntu wasigaye aho ngaho ari muzima atakomeretse, yatangiye gutekereza ngo ubu noneho ko abantu bashize aha ngaha ndajyahe, ni hehe ndi buye? Mu bantu barimo batari bakomeretse nari ndimo. Turiyegeranya twibona tugeze mu mubare w'abantu nka 60. Twinjiye aho iyo twagiraga amahirwe yo kubona ifunguro, umuriro bari bawuciye hatabona, ukandagira gutyo ukumva ukandagiye umurambo w'umuntu, ukandagira gutyo ukumva ukandagiye umuntu batemye amaboko, ukumva aratatse. Twagiye inama, abo ngabo twari duhari, nyine umuntu ashobora guhaguruka akagenda, reka duhunge. Twavuye hano saa 4 z'ijoro. Uwo munsi iryo joro, kubera ukuntu nabo bari bakoze akazi kabo nyine uko bashakaga bakananirwa, nta bariyeri n'imwe yarayeho interahamwe. Turavuga tutese ko tugiye guhunga, turuhungirahe? Dusanga nidukomeza izi nzira zo hakurya dushaka kugera ku Rusizi, tugiye hakurya muri Kongo, ntituzi koga, nta n'utunyuza mu bwato. Haza igitekerezo cyo ngo tujye i Burundi. Tugereranya Rukwa n'Urusizi, dusanga bishobora koroha kuyambuka kurusha Rusizi. Twaramanutse turagenda dushyika mu Bugarama,
tugeze mu Bugarama ku isoko ryo ku Muganza, tunyura hagati mu isoko twinjira mu gishanga cy'umuceri, tugeze ku mugezi wa Rubyiro ahantu hitwa ku rya Gatandatu, twamenya kuko hari interahamwe zo kwa Yusufu zatwumvishe ziratugota, twisanga turi hagati muri zo, badutegeka kwicara. Turicara. Uko twari 60 baratwishe ariko yewe ndarokoka. Muri abantu 60 twagarutse, twongeye kubonana n'abantu babiri, abagore babiri nanjye wa gatatu. Abandi bose babiciye aho ngaho. Hari ikiraro kirekire gifite nka metero nk'8, bafataga umuntu bakamuboha amaboko bagatera bakajugunyamo hasi, yaba adapfuye abandi bakajya kumutegerera hepfo bakamusongesha amahiri. Maze kubonana n'abo bagore ndabona ubuse ko abo twari turi kumwe bashize turajyayo. Dusanga kugaruka imibirizi ntituzashyika, dusanga gukomeza tugenda i Burundi, abo twari turi kumwe bahazi barapfuye. Ndabona ntimureke mbabwire dusubiriyo, dusubire imibirizi aho batwicira, aho tugira bakatwica, ubwo urugendo rwacu ruzaba rurangiye. Aba bagore baravuga bati ariko nyamara dufite bafite nyirarume. Abo bagore baravukanaga bombi, bafite nyirarume kuyisimirwa. Tujyeyo turorongotana muri iryo joro, muri icyo gishanga cy'umuceri tujya kuri Simirwa. Tutarinjira kuri Simirwa dusanga amasasu ari kuvuga muri iryo joro, ariko kuko bari baza akayira kagera muri urwo rugo, bajyayo turakomanga. Umugore w'uwo mugabo aradukingurira, naho umugabo nawe yaraye muri abo bari kumara abantu aho kuri Simirwa. Mu gitondo aho aziye asanga turi mu nzu n'umupanga wiwe wuzuye amaraso. Aravuga ati abangaba ni bande? Umugore aramubwira ati dore n'ibishwa bawe baraha. Uriya mugabo bari kumwe ati ni uwo bagendanye. Ati abandi baruzi n'abatutsi kuko bishwa banjye n'abatutsi, icyo giye gukorotse kubica. Umugore aramubwira ati nyabureka wikwisiga amaraso y'abishwa bawe, aho kugira ngo bice bareke bazicwe n'abandi. Aravuga ati noneho rero mu minota itarenze 3 simbabona aha ngaha. Aradusohora ku manywa, hari habaye nka 2 z'amanywa. Interahamwe kuri Simirwa zarutaga ibyatsi, interahamwe ziratubona zitwirukaho. Zimaze kutwirukaho tugira ahantu Imana izakiza umuntu ntawumenya aho ituruka. Inzira turi kwiruka badukurikiye, dukata nk'uko twakata haruguru yo ku biro bya diregiteri wa Marirene, babakomeza birukanka babona ko dukomeje imbere. Tumaze kuhakata twicara inyuma kuko twakwicara hari inyuma. Iyo umuntu yihishe afite ubwoba ntabwo ashobora kumenya ko inyuma yiwe hari umuntu umuruzi. Naho twicaye haruguru y'urugo rw'umuntu nawe ari kutureba gutya. Akana uwo mugore yarahetse kararira, yarahetse umwana arize. Ndabona mpibere turi gukora ceceka ataduteza, yamuhibere kuko ntacyo yonkaga mu ibere, umwana akarushaho kurira. Uwo mugore aravuga ati ariko uyu mwana araza kuduteza, reka tumuta aha ngaha twigendere. Ndamubwira nti maze rero umugabo wawe twajyanye avuye hariya,
uyu mwana nitumuta ntaho tuzaba dutandukaniye n'aba ngaba, reka tugumye tugendane uyu mwana. Bajya bavuga ko aho umubyeyi yaguye bahatura ingobyi, niba twica n'uyu mwana baramwica, kandi nitubaho nawe azabaho, kandi dushobora kubaho twaramutaye n'ubundi intimba y'ukuntu twataye umwana kandi tukaza kubaho ntabwo twayikira. tuva hahandi twari twihishe, wa mugabo wari uturuza araza aratubwira ati nimuhumure, ntabwo ndivuge ko muri aha ngaha, ntabwo kubica kwa bariya bantu nta nyungu mbifitemo, nimuhaguruke mwigendere. Turahaguruka turagenda, tumanuka nk'uko twamanuka aka kayira, tuzi ko ari akayira k'ibirenge katwinjiza mu muhanda mugari munini. Dusanga bari kuhashyingura abo bamaze kwica. Baratubwira bati buse ko muje tumaze gushyingura aba ngaba, turongera ducukura indi mva? Ndababwira ese imva mucukura ni iyi? Ati turashaka nabo mwebwe turabice, muri abatutsi muri guhunga. Ndabona ntabwo turi abatutsi, muri kuvahe? Ndabona twebwe turi kuva ahantu hitwa Imibirizi. Ati nta handi haba abatutsi ni Imibirizi. Ati n'abandi bose bahahungiye ejo twarabishe, mwebwe muri kugenda munga muri gucira. Ndabona ubuse koko muri buhaye amasaha ageze, umuntu waba ari guhunga akagenda mu muhanda gutya yaba ari guhunga iki? Kandi n'uwashaka guhunga ko atahungira mu Bugarama, muruzi turi guhunga koko? None se muri kugenda aba ubona uyu ni umugore wanjye, uyu mwana ahetse n'uwanjye, uyu ni murumuna w'umugore wanjye, uyu mwana yarwaye uburwayi, murayoberana baturangira ko umuntu wamuvura ari hano hakurya. Ubu twari turi kureba hakurya ahantu hitwa mu Kizura, ku gasantere gari kitwa mu Gitambi. Ndabona ubwanze se ko kumubona kuva Imibirizi kugera ahangaha nta yandi mabariyeri twanyuzeho ko bataduhagaritse. Barambwira bateza irangamuntu yawe. Ndabona nta rangamuntu mfite, ishati nari nambaye siyo nazindukanye nayibagiriye mu ishati. Barambwira bati niba ari uko tubwiye ari ukuri, kugenda mujye kuvuza umwana. Ngenda nka metero nka 70, naho muri abo ngabo bari baduhagaritse nabo bari no gushyingura. Harimo umuntu utuye hano hakurya Gashonga, ahantu tujya twita mu Kiremereye, abatuye hariya hafi barahazi, unzi. Ngiye kubona mbona banyoherejeho umuntu aje nyirukankaho babiri, ni mugaruki twamaze kubamenya, iwanyu turahazi, so turamuzi, mbese ni mugaruki turagaruka. Baratugarura, batugaruye tutaragera hafi y'aho ngaho icyo gitero kiri. Ndababwira mbwira abo babiri ati ubu ngubu ko mudusubije inyuma, nimutujyana bakatwica, ko bababwira ko nimwe uzica umututsi azazungura ibyo atunze. Mwebwe ubu ngubu umuzunguka iki ko ntawe uzajya kuzungura ibyo dutunze iwacu aho twaturutse, mwaretse tukigendera. Barambaza bati ariko nyine muri abatutsi n'abandi niba ni hahandi ubwo bari babwiye ko turibo. Barambaza ngo ufite iki? Ndababwira nti ikintu mfite mu mufuka wanjye, nari mfite amafaranga 8,000, ariko nayabitse mu buryo butandukanye. 5 nabibitse hamwe, ibindi 3 nabibitse ukwabyo. Nari mfite isabune mu mufuka ya Tembo, mvuga ngo uwo muntu yagira byibura yanoga. Barambwira bati ayo mafaranga yaduhe.
amafaranga nkura mu mufuko ndayabaha, baravuga ati nta kindi ufite, abandi bifite isabune hano mu mufuko, nayo barambwira bati nayo yiduhe, nayo ndayibaha. Baravuga bati rero twebwe tugiye gusubira tubabwire ko muducitse, niba bakurikira bakabafata ibyo ni ibyanyu. Twarerutse na bababyeyi turongera turihisha, tugiye kugira amahirwe hagwa imvura nyinshi cyane, ndabona muze tugende muri iyi mvura dushyike dusubire Mibirizi. Ariko reba urugendo ruri hagati ya Bugarama na Mibirizi, ukabona ko ibyo turi gukora ari urugendo rutazashyika. Twaragiye turazamuka twinjira hejuru ku rya kabiri, twambuka umuhanda twinjiramo hano ahitwa Nyampanga. Tukihagera baramfata, bamfashe b'abagore twagendanaga nabo tuba turatandukanye. Umugabo bamfashe ari kujya kwiyongerwa rondo, ariko ni kuri bariyeri, arambwira ati yewe sinjya nsabwa imbabazi, niko yambwiye, kandi niyo bazinsabye sinjya zitanga. Umunsi wawe urangiriye ahangaha, amvuza akamo. Abandi bari kuri bariyeri hepfo barazamuka baramfata. Ikintu namenye yankubise ubuhiri, nitura hasi. Nituye hasi, ibindi byakurikiyeho sinigeze mbimenya. Naje kongera kumva umuntu avuze ngo aba bantu ntibajya bapfa. Numva umuntu amfashe ku maguru, amfashe amaguru gutya, undi afashe ku gikanu. Imana yanguye muri abo bantu yashakaga ko nzajya mvuga ibi byose byabaye hano Mibirizi. Nagiye kumva numva sinzi ikintu cyanteruye cyabankuyemo, nsa n'umuntu buryo ufashe itungo uzi ko ryapfuye kumva rirakurwanyije, nawe usanga n'uwikanze, barikanze basa n'abihinze bukeya, ndaduka niruka ntazi n'iyo ndikuye. Niruka nsubira inyuma iyo navuye, akamo karavuga baturutse epfo baza kuntangira, abaturutse ruguru baza bankurikiye. Nsubira ahantu hitwa ku rya gatatu, hafi y'ikigo cy'ishuri cyari gihari, hateye n'ikawa nyinshi. Nkiruka ngahabwa mu ikawa, nagwa hasi, abankurikira nkumva baguye, nkabyuka nkongera nkagenda. Bari hafi yo kumfata, nagize amahirwe ngwa mu mwobo ahantu bacukuye tuwarete ariko itarakoreshwa. Nguyemo ba bandi bari baje kuntangira n'abari bankurikiye, mbese baba bahuriye aho kuri uwo mwobo hafi aho. Bakavuga ngo ari hehe, bakarebana na mwe ubwabo bataziranye, bamwe baturutse ku rya gatatu, abandi baturutse muri Nyampanga, bagashaka uwo muntu bari kwirukanka aho ngaho bakamubura. Nanjye ndi muri wa mwobo. Barashatse barambura, numva basa n'abiyutse baragiye. Mirango ndabona se ubu ngubu ko ndahangaha, hageze uza kumvumbura ko bantengurira wowe mukingo, wowe mwobo, ndi muzima numva reka ngerageze mvemo. Ariko ubwo naraviriranaga, ndwanye na wa musarani mvuyemo, aho kugira ngo nsubire ruguru bari bamanuye, nsubira hepfo hagana ku rya kane, nzamutse mu gishanga cy'umuceri, nambutse umufurege wa gatatu wo kujyana amazi mu muceri, nzamutse mu musozi hejuru. Ngeze mu musozi hejuru, nabonaga ko nabasize, ndyamye ahantu hari urubingo. Ubwo hari habaye hafi nko mu saa 8 z'ijoro. Ndaryama, ntanzige nambaye ipataro gusa,
nta kindi kintu nambaye. buri nyamaswa iraje iruhande rwanjye, iranzengurutse, iranyinukirije gutya, ndabona byibura inyamaswa indiye, inyamaswa irongera irigenda. imaze kugenda ndabona n'ubundi nibuza gucya baraza kunyicira, mfata inzira. ubwo nizajya mvuga izo nce za Bugarama ni ukugira ngo zize kongera kunyinjiza hano imibirizi. uwo munsi nzamuka icyo gihuru cya Bugarama cyose, ndaza ngeze ahantu hitwa ku Kamukobe, aho Kayibanda yari afite bariyeri, ndayikwepa nsubira ahantu hitwa mu Nyakibingo hasi ku ruganda rw'ikawa ruhari. ndazamuka ngeze mu gace iwacu twari tuherereyemo, twari dutuyemo, ndavuga reka njye kongera gusura iwacu. ndazamuka nshahari iwacu, nsanga ni amatongo, nsanga ni imvaho nyine naho bajya batenguriraho imiryango, aho babikiye bakabitenguriraho imikingo. ndakomeza ndazamuka, ndomuka ngaruka hano imibirizi. ubwo navuye hano imibirizi kuri 18, ngeze imibirizi ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa 4. nkihagera bamwe mu bari bakomeretse nyine bari bakiriho bambona batese, abo mwajyanye bari. nanjye ngabura icyo kuvuga. abantu twajyanye bageze kuri 60, nkaba ngarutse njyenyine. ndababwira se ko bapfuye gute? njya kubihisha hariya mu kiliziya, hari ahantu hitwa ku Rusenge, niho nagiye. ariko nkihagera hari uwambonye uko nari nambaye, imyenda yanshiriyeho, nambaye ipataro yashwanyaguritse, ndeba isebe, aragenza nzanira ipataro ndambara, ndagenda nje ku Rusenge, ndambarira ku mbaho zubatse aho hantu. nahasanze nyakwigendera Karoli Rwamukwaye, ndasanga mwarimu Kayibanda Jeanne Pomuseni afite Bibiliya. tugumana aho ngaho. bigeze nko mu masaha 4:30, tubona abantu batangiye kuza biyegeranya, bambaye ibitambaro bitukura mu mutwe, bambaye ibyatsi, ndetse buri muntu wese icyo ashoboye kwambara n'ibikoresho byo kwica. bibaye nko mu masaha 7, babaye benshi cyane, igitero kiza gikomeye. baragenda bahasanga Padiri Yozefu yari akiriho. baramubwira bati ubu tuje ahangaha, nta muntu uri busigare muri iki kigo. niwemera ikigo cyawe kirasigara kidasenyutse cyangwa kidahiye, niwanga iki kigo turagitwika, n'abakirimo n'ibikirimo namwe. hagati n'icyo se muri ushaka? turashaka abatutsi bari ahangaha, ariko ab'ingenzi ni abantu bize batigeze bagaragara. hagiye hapfa abantu bajya mu bitero, ariko bo mwagiye mubahisha, abo nibo dushaka. twazanye amaliste, nubyemera turabahamagara tubatukure mu bandi tubajyane. abadatese murabajyana? ndati turabica. ndati nta bantu bifite bo gutanga ngo bajye kwicwa, niba mushaka kwica nimutwice twese. basubira inyuma kubwira bene wabo ko babwiye. Padiri Yozefu araza
abwira abantu bose ari abari ku rusenge n'abari mu kiliziya ati nimusohoke muze hano. Araza avuga ati noneho bazanye urutonde rw'abantu bashaka kujya kwica, nabahakaniye ko nta muntu mfite ndi butange ushaka kutwica twicire hamwe. Buriya abantu bazize jenoside, abantu bishwe muri jenoside, niba ijoro ribaho, ariko ndemera ko ribaho, bararitashye. Habonekamo abantu baravuga bati twebweho kugira ngo abantu bose cyangwa ibintu byose biri aha bizime kubera twebwe, turemera baze badutoranye abo bashaka. Ati kuko bashobora gutwara abo bashaka cyangwa se bagatwara abagabo, abagore bagasigara, byenda n'umwana akazakura. Padiri Yozefu aragira bati umve turabyemeye. Ati ariko sinshaka ko urugo rwanjye ruvogerwa n'izi nterahamwe zose, mwitoremo abantu bakeya bari bwinjire, abandi basigare hanze. Bitoramo abantu binjira. Uwo nabonye winjiye nari nsanzwe nzi ni uwo Kayibanda, undi winjiye ni uwitwa hari iwacu yitwaga Pascal, iwacu twamuhimbaga Nyir'uburiganya, n'abandi benshi. Ni ukuvuga ngo bamaze kwinjira badutegeka uko twicara, baratubwira bati abagabo nimwicare burya. Ubwo badutegetse kwicara duteye umugongo kureto, tureba kuri porutaye y'ikigo rwa padiri. Abagore nabo namwe nimwicare, bareba umuryango ujya mu isakarisitiya kubaze hariya mu gikari, amaso bayerekeje kuri garaje yo kwa padiri. Turicara, baratubwira bati amabwiriza ni aya ngaya, ureba hasi arakabona, mwese muturebe ntagire udushisha amaso. Turabareba nyine, turicara turabareba. Ni ukuvuga ngo seyiteri ya Runyanzovu hano hakurya yari yakoze urutonde rw'abantu ikeneye. Seyiteri ya Muhanga yari yakoze urutonde rw'abantu bakenewe. Seyiteri ya Rukunguri yari yakoze urutonde rw'abantu bakenewe. Seyiteri ya Mibirizi, Seyiteri ya Cyato, mbese amaseyiteri yose yari afite abantu bahungiye ahangaha batekereza ko bakiriho. Barinjira bakabanza bagafata lisite imwe bakayisoma, bahamagara Janvier agahaguruka nk'umuntu utagiye kwicwa, agahaguruka nk'umuntu ugiye, mbese yamaze kwiyakira. Agahaguruka bakamusohora bakamuhereza abari hanze. Agahamagara rwa rutonde rwose rwarangira rw'isegiteri imwe bagafata urundi. Bamara gufata, barangije izo ntonde zose basanga hari ababuze batabonetse. Abo twari turi kumwe hariya ku bitaro aho twibukaga, Karori Rwamukwaye ubundi yari ari hano kuri paruwasi, bari bamubuze. Rero baravuga bati atabonetse
n'abandi turabica bashire. Bajya kumushaka mu macumbi y'abapadiri, niho bari bamuhishe. Mu gihe bagiye kumushaka, Rwamukwaya n'uwitwaga Senuma wari umushoferi w'ababikira wari utuye ahantu hitwa ku W'inteko, noneho za nterahamwe zose zari zabujijwe kwinjira zirakunda zinjira muri ba bantu bicaye, buri muntu wese arebamo uwashaka, baradutoragura twese batumaramo. Bagera nko baturyoza umugabo witwaga Gakwahire Defonse, yari umwarimu hano. Turavuga tuti we yapfuye mu gitero cyo kuri 18. Baravuga bati ntabwo yapfuye. Bagera aho bavuga bati umugore wiwe ari. Umugore we baramubona aho yari yicaye, baragenda baramuhagurutsa. Bamaze kumuhagurutsa basanga koko yambaye isaha ya Ildefonse niyiwe, yari yambaye isaha ebyiri. Baravuga bati koko Ildefonse yarapfuye. Batari kuba yapfuye, ntabwo twabura Ildefonse ngo tubure n'umugore we. Bati ngwino tugende. Baramujyana. Bamaze kumujyana bamujyana ahetse umwana w'uruhinja, baramwica. Bamaze kumwica interahamwe imwe iravuga ngo isaba umwana, isaba ako kana. Njye nimunyihera uyu mwana nubwo nyina tumwishe, njye ko karera nikanakura, ahubwo nzajya nerekana uko umututsi yasaga, n'abanyamahanga bazajya bazajya batwishyura bareba uko umututsi mu Rwanda yasaga. Umwana baramumuha, aramujyana hariya mu gitambi ahantu hitwa mu Kabaze epfo, aramurera. Imana ikora ibitangaza, umwana arakura abaho. Ubu ni umwana, ni inkumi yarangije universite ibereye igihugu. Nuko gutoranya abantu, umugabo hari iwacu Rukungura yari afitemo umwishywa we yari umurezi. Bamuhagurukije agenda amusanga aravuga ati nyaburika kuri marume nta kintu mfasha ngo ntabare. Witwa Murwanashyaka Karori Bahimba Tomine, ntacyo wamfasha ngo ntabare. Aramubwira ngo ntacyo mfana nawe, urubanza rwanyu rwaraciwe, ahubwo banza umpe ya diplome yawe. Ubu ni umuturage usanzwe w'umuhinzi, yamusabaga diplome. Umuntu akibaza ubu ngubu iyo diplome ari kuyijyana kuyikoresha iki? Uwo munsi ni umunsi mubi mu mateka ya Mibirizi utazibagirana, wamaze umuntu wese wize ufite icyo atunze, biturutse ku baturanyi, biturutse ku bavandimwe, biturutse ku ishyari no ku butegetsi bubi. Nyuma y'uwo munsi w'itariki ya 20 haje ku itariki ya 30. Kuva kuri 20 kugeza kuri 30 abantu bari kugenda bicwa n'ibikomere bitavurwa. Ariko ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa 4 ku isaha ya saa 10 hafi n'imwe, twicaye twagiye twumva imodoka zituzamutse hano urwibutso rwubatse zihuta cyane. Tujye twumva ngo Yusufu araje. Turavuga tutese noneho turajyayo. Nta kindi twihindiye nkirya mureto
Yusufu arinjira n'abambari biwe, arareba aravuga ngo aba nibo Batutsi bambwiye imibirizi n'ubundi bashize. Tangira kujya atoranya ubabona gifite agatege w'igikomere kitarahitana, asohora interahamwe ze zihana, bakwiragira hose mu byumba twabagamo, basanga abantu barashize koko. Atwara abantu bageze kuri 80, aravuga ngo aba bagore bo basigaye nzagaruka ko bareba bagiye guherekeza uwiringiye Imana. Yusufu rero yabicanye ubugome bukomeye, yarabasohoraga yabashyitse hariya aho twajyaga dukorera ijoro ryo kwibuka hagati y'amazu y'abapadiri na paruwase, akabacuza imyenda yose, akabashorera bambaye uko bavutse, abicira guhera hariya ku Kivumu imbere y'ishusho ya Bikira Mariya kumanuka kugera ku itiyo ry'abagenzi. Ahangaha niho iyo tariki irangiye ya 30, nta gitero cyongeye kugaruka hariya hano kuri paruwase, ahubwo ubwo abasigaye bake bashoboka bakomeje kujya bapfa uruhongohongo bazize ibikomere bitavurwa. Kugira ngo tujye i Nyarushishi, Padiri Yozefu yakomeje kubura umutekano ahangaha kubera bandetse n'interahamwe ziwe. Kuri diyoseze bohereza umupadiri uje kumusimbura, ariko twebwe ku bwacu dukurikije uko twamubonaga, twabonaga atari kumusimbura ahubwo ari ukumugenza. Witwaga Padiri Laurenti Ndimugura. Aho agere hano twabuze umutekano, igihe kinini yagikoreshaga ari kwaba ndetse kandi yabatashye impunzi yose bahuye akayihungeta yereka kuko atari cyo cyamuzanye hariya. Yageze naho njya nibuka hari abasore bageze kuri bangahe bashoboye gusohoka ngo bacike, barimo umugabo witwaga Nzamubiri Joseph wo ku Cyato, n'uwitwa Nepomuseni wahari iwacu Rukunguri n'abandi. Baragenda bageze ahantu hitwa Iruyonga, bagwa mu gico cy'interahamwe, abo bari bari kumwe barabica. Nzamubiri bamutera icumu gutya mu ibere, ariko agerageza kurwana nabo, arabacika n'iryo cumu araribaka. Ageze hano Padiri Laurenti yaravuze ngo noneho impunzi z'Abatutsi ziri aha zisigaye zimena ikigo zikajya kugaba ibitero ku Bahutu bari mu giturage. Ahamagara Icyangugu, abajandarume nibo baje gutwara Nzamubiri, baramupakira baramujyana. Aratubwira ngo ubu ngubu aho kugira ngo mutumure urugo rwanjye barusenye, babakura ahangaha babajyana iyo bashaka. Niho hatangiye gahunda yo gupanga kutujyana i Nyarushishi bakadukura hano kuri paruwasi. Padiri Yozefu ava hano ajya i Cyangugu, yabonye n'umubikira mu Bernadette mu masaha ya saa moya n'igice ishira saa 2. Mama Bernadette abaragarutse, baratubwira bati Padiri Yozefu bamwishikiye ku cyapa. Turavuga tuti iyo twari dufite ahandi, iyo twari dufite aho tujya tuva ahangaha kuko natwe kubuza favuye bakamwica, natwe baratwica muri iri joro cyangwa se mu gitondo. Kubw'amahirwe rero ndabapfira gushira kugira ngo byibura zaboneke n'aba bari inkuru
bongeye kubona tubona amabisi araje, batangiye kutubarura. Bamaze kutubarura mu masaha nka saa 8 n'igice, saa 9 niho bisi ya mbere yahagurutse hariya batujyana Nyarushishi. Nagiye muri bisi ya mbere, naho kugira ngo ubwo batangiye kutujyana gutya, reka tugende tuze gupfa mu ba mbere aho gupfa mu ba nyuma, ubona aho babiciye, tugende mu wa kare. Ngenda muri bisi ya mbere, nayijyanye muri umusaza witwa Claver Gasimba wari iwacu. Tugeze hariya, tunyuze hano ku ngoro kwa banditse batubuza gutambuka, ndaba muri kujyana abatutsi mu buryo tubice. Baravuga bati tubajyanye Icyangugu, babadutumye kandi abantu bane imibirizi ntimurushaho Icyangugu kwica. Turatambuka, tugeze mu ibangiro baraduhagarika. Baduhagaritse bati no ku ngoro turahavumira icyo tugende. Tugeze ku Cyato hafi y'uruganda rwo kwa Bamanyura hari bariyeri, baraduhagarika bati no ku Cyato no mu ibangiro turahavuye, tubajyanye Icyangugu babadutumye. Tugeze i Mutongo baraduhagarika, baravuga bati hataraha turahavuye, nubasanga Icyangugu nawe turi kubajyana. Tugeze mu Gatandara dusanga bafunze umuhanda, bashyizemo ibyuma bituma imodoka idatambuka. Umusaza Gasimba yicaye hafi ya shoferi, baravuga bati uyu we muduhe tubanze tumurye. Umushoferi adutwara avuga ati ariko aho mwaririye abantu ndi muri abahaga, reka tubashyire prefe icyo yari bagamba icyo ategeka muraza kuhabasanga. Irananirana. Kuba yari duherekeje iratambuka, icyo isa n'ijya guhoroza. Icyo gihe haje bavuga menshi, aravuga ati mureke izi modoka zitambuke, aho ziri kujya ni Nyarushishi, ni kugira ngo twegeranye abatutsi bose bataricwa, bazicwe ku munsi umwe hatagira usigara. Baratureka turatambuka, turagenda tugera Nyarushishi. Ibyabereye Nyarushishi byo batwicaga umunsi, batwica umwe, twari tuzungurutswe n'amabariyeri y'interahamwe, bakadushoka ko bagiye baduha ibyo guteka, batagira icyo bitekesha, wajya gushaka ko hirya bakagufata bakakujyana bakakwica. Ariko byibura ubuzima wabonaga ko hari byibura icyerekezo buri guhabwa. Igihe kigeze rero cya gitero, baravugaga ko bazaza bakatwiciramo twese baramaze kutwegeranya, kuko igitero cyaraje. Igitero kije kizenguruka Nyarushishi yose, bamwe bakamanuka mu Byayi hakurya, abandi bagaturuka za Mutimasi, abandi bagaturuka ruguru, mbese tuzengurukwa n'interahamwe. Ya Mana nyine izagira abirokora. Koloneli bavuga menshi, twagiye tubona azanye bisi zigeze nko kuri 4 zirimo abajandarume. Turavuga tuti bariya baje nibo baje kutwica. Abaha amabwiriza, abazengurutse ikigo cyose, hagati y'abajandarume babiri hakajyamo metero zigeze nko kuri 4, akahashyira abandi. Gutyo umunsi ukomeza kugenda ukura, ariko aragenda nanone bajya kuvugana n'izo nterahamwe. Bigeze nko mu masaha ya saa 5, saa 6, tukajya tubona za nterahamwe zitangiye kugenda zisubira inyuma. Bigeze nko mu masaha ya saa 11, tubona abo Bafaransa batangiye kugera i Nyarushishi. Ariko
ariko nabo icyari kibazanye ntabwo kwari ukudutabara, kuko iyo abatabara baratabaye kera, ahubwo nabo bari bafite ibyenda ubwabo ubutumwa bwari bubazanye, kuko nta muntu wagiriraga umutekano hafi yabo. Umwana baramufataga bakayora urusenda ruseye, bakarumutamika nk'abamutamika ubunyobwa. Ibyo byose byabaye tubireba, twabibayemo, twarabikorewe, ariko Imana ishimwe kuko hari abagishobora kubivuga. Ibyo byose rero byabaye kandi hakagira ababivuga, ni ukugira ngo ukuri kujye kuvugwa, ukuri kwe guhishirwa, kandi n'uvuzwe ntavuge ngo kuki wamvuze, ngo kuki wabihoze uvuga. Njyewe sinjya menya guhisha ikintu nabonye cyangwa uwo nabonye, ahubwo n'ubundi warinziza. Nasoza ubuhamya bwanjye nshimira Leta y'Ubumwe bw'Abanyarwanda, nshimira ingabo zahoze ari za FPR Inkotanyi zadutabaye, ngashimira umugaba mukuru wazo Nyakubahwa Paul Kagame, ko iyo ataza kugoboka, iyo ataza kuyoboriza ingabo, nta muntu wari gusigara. Wongera ngavuga ngo ikintu kijya kitubabaza ni uko abantu baduhemukiye, abantu batwishe, abantu twabaye imbabazi muri Gacaca mu butabera bwunga, twaherukanye cyangwa se duherukane icyo gihe. Ndasaba ngo abanyamadini n'amatorero bazadufashe, batubwirire paruwasi ya Mushaka cyangwa se paruwasi ya Ntendezi, urugendo rukorerwa iwabo rw'ubumwe n'ubwiyunge nirugera hano iwacu Imibirizi, genda tuzakira ibikomere, tuzakira, kuko iyo ufite imbabazi ariko ukabura uzi gusaba ngo uzimuhe, n'ubundi uravunika. Ariko iyo ufite gusaba imbabazi kandi akemera ko yaguhemukiye, uraruhuka. Reka niyo kuvuga byinshi navuze, reka mvuge ngo dukomeze twibuke twiyubaka.